Ni Kanyombya kuva mu gitondo yiriwe yikinagura we na nyina wa Mbogo. Reka nkubwire, ntugire ahantu ujya rero. Reka tubanze tugende turye, ubone kugenda, sibyo? Ngo tugende, tugende rwose. Ndavuga bitari icyo cyuma. Iri kote nigeze kurisiga ku ntebe bahoze bicayeho bahata ibirayi. Ubu se bashakaga kugera ku kiyo kinjomba koko? Aha, tugende. Emba nkuboneye cya cyuma. Ukibonye se ko ntawe ntashakiye? Ubwo washakiye ahantu hose usibye aho cyari kisingi isanze haruguru y'inzu. Yawa we, ngize Imana noneho nawe kuko ndi bubivuge. Rero nyina wa Mbogo Nyirakimonyo yarakaye, duhuriye hariya hirya, ambwira ko ashonje, mubwira ko wagize akazi kenshi utarahisha. Natangira kugira icyo abikubwiraho, uceceke uhite umusaba imbabazi, naho ubundi ntimwakiranuka. Ese mama, nuko byagenze? Reka nze njye kugira vuba noneho, ngire vuba. Reka nze ngire vuba noneho. Na n'ubu ntacyo arakora, na n'ubu ntacyo arakora rwose. None ahubwo inzara irakwica. Inde? Nyina wa Mbogo? Nyina wa Mbogo. Hakuriya mukobwa ashaka iki? Inzara irakwica noneho. Va mu nzira. Nyina wa Mbogo. Karame. Uba muzima cyangwa mbwira, ubu ngubu ni ryari? Ushaka akazi cyangwa ntugashaka? Ubu ni sangahe maze nganga utarahisha, nta soni ugira? He? Ko areba, umbwire amafaranga usigayemo nyaguhe ugende, nta soni.